tubaye ikaze nshuti mukurikiye gahunda za televiziyo y'u Rwanda. Uyu ni umwanya tubagezaho ikiganiro cya Komisiyo y'Igihugu ishinzwe abana NCC. Nkuko twagiye tubigarukaho mu biganiro byacu byabanje, gahunda yo kurerera abana mu muryango bagakurwa mu bigo birererwamo abana b'imfubyi ni ingenzi kugira ngo dukomeze ireme ry'uburere bubereye umwana w'umunyarwanda. Ibi kandi bishimangirwa n'ingamba z'igihugu zivuguruye zo kwita ku mibereho myiza y'umwana nk'uko zemejwe n'inama y'abaminisitiri yo muri Werurwe mu mwaka wa 2012. Izi ngamba zikaba zarashyizweho hashingiwe cyane ku bushakashatsi bwari bumaze gukorwa ku buryo abana barererwa mu bigo babayeho kugira ngo zifashe muri gahunda yo kubarerera mu muryango hazwi neza ikigomba gukorwa. Ariko se ni ibihe byiza byo kurerera umwana mu muryango kuruta uko yarererwa mu kigo cy'imfubyi? Umuryango ufite agaciro gakomeye mu buzima bw'umuntu, niwo umuntu avukiramo, niwo umuntu yigiramo indangagaciro, niwo umuntu yigiramo kuba umuntu koko, byongeye no mu Kinyarwanda niwo umuntu yigira kuba umunyarwanda muzima. Bityo rero iyi gahunda yo kurera abana mu muryango ni nziza kugira ngo umwana azajya akura ari umunyarwanda wuzuye koko, afite indangagaciro ziranga umunyarwanda kandi ashobora kugira akamaro igihugu. Ubundi umwana afite uburenganzira bwo kurererwa mu muryango. Umwana avukana uburenganzira bwo kuba ari mu muryango. Nta mwana uvuka yifuza kuba ari mu kigo cy'imfubyi. Nibyo byane bavuga nti kuba ageze mu kigo cy'imfubyi ni amahura kindi. Gahunda ya leta ya child care reform yo gushyira abana mu miryango, mu by'ukuri dusanga ari gahunda nziza kuko iha umwana noneho ubwisanzure bwo kugera muri community. Kuko iyo ari mu kigo cy'imfubyi aba ari ahantu isole. Nibyo rero byaje no kuduhereza umwanya wo gutekereza, no dusanga koko wa mwana uri mu muryango n'undi arahaza ahasanga n'abandi bana bari muri community bubakanye. Dusanga rero ku bwacu ari igikorwa cyiza kandi kizagirira akamaro umwana w'umunyarwanda. Kugira ngo iyi gahunda irusheho kugenda neza, ni ngombwa ko abanyarwanda bose bayigiramo uruhare, by'umwihariko abayobozi b'ibigo birera abana nk'uko batangiye gushyira mu bikorwa gahunda yo kurerera abana mu muryango. Icyo twiteguye gukora ni ugufatanya kugira ngo ino gahunda igende neza. Niba dufite abana mu bigo twitaho dufasha, tukagerageza gufatanya na NCC kugerageza gushyira abo bana mu miryango ku buryo bugenze neza, kuko hari igihe bishobora kwihutirwa ugasanga ba bana bageze hanze bahuye n'ibibazo bikomeye, bananiwe kwiyadabuta mu muryango, bibaye ngombwa ko bagaruka mu kigo cyangwa se bibaye ngombwa ko bajya mu muhanda. Icyo twiyemeje ni ugufatanya na Komisiyo y'Igihugu ishinzwe abana kugira ngo ino gahunda igende neza kandi mu nyungu z'abana nk'uko ari nazo zishyizwe imbere, kugira ngo koko wa mwana nava mu kigo akajya mu muryango azakomeze kumva yuko koko afite abamwitaho kandi ntagire ikibazo yagira cyatuma ajya mu muhanda cyangwa se ngo asubire hahandi mu kigo yavuye, ahubwo abashe kumenya ubuzima bwo hanze no kubasha guhangana n'ibibazo byo hanze by'ubuzima busanzwe. Ari nabyo binamutegura kuzaba umuntu muzima, kuzaba umuntu ubasha guhangana n'ibibazo, ubasha guhangana n'ubuzima, akamenya ko umuntu ashobora kugira ibibazo, ashobora kubura icyarya, ashobora gusonza. Cyane cyane mu bigo hari igihe abahabwa byose akagira ngo niko bimeze n'ubundi, ariko yagiye hanze mu buzima bwo hanze abasha kumenya ubuzima, realite y'ubuzima. Ubwo rero tuzafatanya na NCC kugira ngo iyo gahunda igende neza. Ibyiza byo gukura abana mu bigo by'imfubyi bakarererwa mu muryango byemezwa kandi n'abayobozi b'ibigo birera abana. Mu gushimangira iyi gahunda bakaba baratekereje icyakorwa muri gahunda yo guteza umwana imbere nyuma y'uko umwana asubijwe mu muryango. Bwa mbere ubundi twari dufite ikigo iyo village de la paix habagamo abana, ariko twarubatse n'ishuri ry'incuke ryafashaga abana kuba bimenyereza ubuzima busanzwe, tukagira n'abana babaga bakuze bageze mu gihe cyo kwiga primaire. Abo bana nabo twabaga tubafitiye ikigo cyabo, abo twifite ikigo cyitwa Saint Jacob School. Saint Jacob School rero ikaba yari ifite maternelle na primaire, ariko hakabaho n'iyo village de la paix abana babagamo n'abandi bana batuye muri quartier bazaga kwigira muri ibyo bigo. Nyuma rero tumaze kubona ko habaye gahunda y'uko abana bagiye mu miryango
ikigo twaragifashe tugihindura interina, ni boarding ifasha aba bana twari dufite bari bageze mu gihe cyo kwiga secondaire n'abandi bana n'ubundi bo baturiye hafi aho ngaho, kugeza uyu munsi ko abana benshi baje kwiga kandi bagakomeza tukagirana umubano yaba abana n'ababyeyi, ku buryo ari igikorwa tubona cyiza cyane. Nta bana bakihaba, nta ubu porogaramu zihakorerwa ntabwo ari zo kuba umwana aharara akabyuka avuga ngo ndataha nongere zikorwa bari mu miryango yabo, bataha mu miryango yabo, mu buryo bakurikirana. Activite zihakorerwa zikubiye mu bice bibiri. Hari educational activity kugeza kuri recreational activities. Ni ibiha umwana noneho kumva yavuye ku ishuri akagira umwanya wo kuruhuka, ubwo baraza bagakina, haba hari ibibuga bagakora siporo, abakora indi mikino bakayikora, amateatre, imiziki, bya bintu by'umwana kuruhuka mu mutwe. Nyuma yaho akaza kubona umwanya wo gusubira mu masomo ye. Hari facilities n'ubundi zari zihari abana bakoreshaga bakibamo, bajya muri library bagasoma ibitabo, bakajya muri computer science, bakajya gukora za research noneho z'ibyo bakora mu ishuri. Rero tuvuga ati cya kintu ntago ari cya kintu cyaba abana gusa barerewe mu kigo, ahubwo ni cya community, kuko basanze abandi muri community, tugikorera community yose. Ubwo rero kuba hari abandi bantu bagitekereza ibindi bintu bakora, byose ntekereza ko kuba bari bafite inshingano zo kurera umwana batabihagarika, bakomeza ahubwo mu zindi nzira zituma wa mwana uri mu muryango akomeza kugira ubuzima bwiza. Kugira ngo iyi gahunda ya tubarerere mu muryango ikomeze kugenda neza, harasabwa ubufatanye bw'inzego zose kugira ngo uburere bufite ireme bukomeze kuranga umuryango nyarwanda, nk'uko bishimangirwa n'abayobozi bashinzwe imibereho myiza y'abaturage ku rwego rw'akarere. Ese abana bamaze gusubizwa mu miryango bakomeza gukurikiranwa ku buryo ntawagira impungenge z'uko babaho mu miryango yabakiriye? Iyi gahunda yo kurerera abana mu miryango ni gahunda isa naho ubu ngubu ishyirwamo ingufu cyane, kandi koko nibyo, kuko umwana niwe shingiro ry'umuryango, kuko niwe Rwanda rw'ejo, niwe mizero y'igihugu cy'ejo. Twe rero mu byo dukora mbere na mbere tubanza kwigisha abana ko ubuzima aho buri hose bushoboka, aho umuntu ari hose ubuzima bushoboka, kandi tukabakundisha imiryango yabo, tubabwira yuko uko umuntu yavutse n'aho yavukiye hakwiye kumunyura. Dutangira dutegura imiryango kugira ngo turebe ko twabona umuryango wabasha kwakira wa mwana. Mu gutegura wa muryango rero, ntabwo umuryango tutegura tureka yuko tugiye kubazanira umwana bagiye kubonaho inyungu, ahubwo tutegura umuryango tuwereka yuko ari uburyo bwa ngo bafashe umuryango nyarwanda kugira ngo umwana atabaho atagira umuryango. Iyo umuryango umaze kubyumva, ukumva ko utabonye umwana wo kuzajya ukoresha imirimo yo mu rugo, kutabonye umwana wo gukoresha ibyari byarabananiye, kutabonye umwana wo gusimbura wo gukora imirimo b'abana mu rugo bakoraga, wa muryango tuzana wa mwana. Twamara kuzana wa mwana, si uko wa muryango ari ibihembo tuwemerera, ahubwo wa muryango tuba hafi mu buryo bw'ubujyanama, tugerageza kuwereka ko dufatanije mu burere bwa wa mwana, aho agize ikibazo tukaba twabasha kumufasha, bitabuje ko iyo hari ikibazo kibonetse wa muryango udashobora kwikemurira, tufashe uwo muryango ngo ikibazo cy'umwana gikemuke. Tuvuge niba ari uburyo bwo kujya mu ishuri, dushobora kumufasha kumubonera ibikoresho, dushobora kumufasha kumwishyurira mitiweli, dushobora kumufasha se kumubonera minervari. Ibyo bikatuma noneho umwana, kandi kenshi na kenshi iyo tubikoze ntabwo tubwira umwana yuko tubikoze nk'akarere, ahubwo tubikora tweretse umwana yuko binyuze ku wa mubyeyi umufite, kugira ngo yumve ko wa mubyeyi yagumye kumugirira impuhwe. Icyambere ni uko nkatwe tugomba kubanza tukamenya uwo mwana ari mu kigo runaka, kuri bwa bufatanye na NCC, kuko hari abana baba bari mu karere, icyo kigo kiri mu karere ariko abo bana batari muri ako karere. Ubwo kuri bwa bufatanye na NCC tumenyeshwa ko hari abana bo mu karere kacu bari mu kigo runaka cy'imfubyi. Uruhare rwacu rero ni ugushaka icyambere amakuru kuri abo bana, imiryango yabo. Nicyo kwishimira nuko ubundi mbere
twabaga tuzi ko nyine ni ikigo cy'imfubyi, umwana nta muryango agira, ariko aho dukurikiraniye urasanga umwana mu by'ukuri hari abana benshi usanga bafite umubyeyi umwe, wenda ku mpamvu zitandukanye ari nazo abantu bakurikirana, ugasanga umwana yagiye kurereshwa mu kigo, ariko mu by'ukuri nta cyiza cyo mu kigo, kuko umwana agomba kurererwa mu muryango, agatozwa n'indangagaciro ziranga abana barerewe mu muryango, umwana akagirwa inama n'umubyeyi. Ikindi binatuma n'umwana yiyakira ko uko umubyeyi we abayeho ni nako nawe yagombye kubaho. Ndavuga ikintu kijyanye no kwiyakira. Mu muryango nyarwanda hari abantu mu by'ukuri bafite umutima mwiza, tunashimira cyane, kuko no muri iyi gahunda yo gukura abana mu bigo by'imfubyi bajyanwa mu miryango, turi gusangamo rwose ababyeyi bafite umutima mwiza, biteguye kubakira, ugasanga aranakurikirana umunsi ku wundi avuga ati ariko ngewe nasabye umwana muzamumpa ryari. Urumva ko nk'icyo ngicyo ni ikintu gikomeye kandi cyo kwishimira, ari nacyo twanasaba, tunakomeza no gushishikariza n'abandi kugira ngo uwo muco mwiza w'urukundo ni n'umuco wacu nk'abanyarwanda w'urukundo, kuko nta mwana mu by'ukuri wundi wakagombye kuba imfubyi kandi duhari, ababyeyi bahari. Dukomeza gushishikariza abo duhagarariye, abo tuyobora, kugira ngo n'uwari ufite icyo gitekerezo cy'uko afite n'uwo mutima w'urukundo kuba yarera umwana atabyaye, abone ko hari amahirwe ahari y'aho yamukura n'inzira yanyuramo. Ibyo rero nibyo tugenda twigisha abaturage muri rusange mu bijyanye n'iyi gahunda yo gukura abana mu bigo by'imfubyi barererwa mu miryango. Ni n'abana b'imfubyi badafite ababyeyi, abo ngabo tugomba gushishikariza abaturage bagafata abana, kandi turabikora nko mu karere kacu nduva hasigaye abana 9 gusa. Turabikora tukagenda twigisha abaturage bafite umutima mwiza bagafata abana, kandi tukamuha ubufasha kugira ngo atumva ko wa mwana aje ari umusaraba, ahubwo kumva ko ari umwana w'igisubizo, ko ari umwana azarera akaba umwana muzima. Kandi tugenda tubona yuko imiryango yagiye ifata abo bana babafashe neza, kandi biradushimisha. Ni gahunda rero igomba gukomeza kwigisha, gufasha mu buryo materiel, gufasha mu buryo bw'imyumvire, kugira ngo abantu bose bumve ko iki kibazo koko kibareba. Umunyamabanga nshingwabikorwa wa Komisiyo y'Igihugu ishinzwe abana arasaba ibigo byahoze byakira abana ko byafasha umuryango nyarwanda mu zindi gahunda zijyanye n'iyubahirizwa ry'uburenganzira bw'umwana. Hari gahunda yo gufasha aba bana kubona imiryango ibakira, ariko noneho ibyo bigo tukifuza ko byahinduka bikakorerwamo ibindi bikorwa byafasha abana. Mwumvise ko hari abantu bafite ibyo bigo bashoboye kubihindura, bagiye badusangiza uko byagenze, nko kwa Gisimba, iriya Centre Memorial Gisimba yaratubwiye uko abana basigaye bakirwa ubu ngubu, ari gahunda bakira abana bavuye ku ishuri, aho umwana ataha aho kugira ngo enda ajye mu rugo ababyeyi badahari, nta muntu wo kumwitaho, akaza muri icyo kigo bakamufasha, akashobora kuba yabona umuntu umufasha gusubiramo ibyo yize, hakaba n'umwanya wo kwidagadura, umwana aba akeneye no kubaho, akaba umwana agakina. Ibyo byose byarateganyijwe ku buryo nayo ni gahunda nziza dushyigikiye. Ibyo byose bizadufasha gutuma n'uwo mubyeyi abona ahantu asiga umwana akajya gukora, ariko akasiga azi ko yamusize ahantu heza, ari bumererwe neza, ari bufatwe neza, noneho agataha nawe amufitiye umwanya. Numva rero ibyo bigo nabyo byinshi harimo n'ibyagiye bihindura bikaba amashuri. Murabona nk'ikigo cyo ku Nyundo cya Orphelinat ya Nyundo, ubu ni ishuri rya secondaire, ku buryo nabyo ni ibintu byiza twumva dushyigikira. Rikaba ari ishuri riri ahantu muri community, aho rifasha abaturage batuye aho ngaho.
mwari mudukurikiye muri iki kiganiro turabashimiye twizera ko cyabanogeye kuba tutatangiranye tubibutse ko kibanze ku byiza biri muri gahunda yo kurerera abana mu muryango aho babona urukundo kuruta uko baba bari mu kigo cy'imfubyi bigunze ntibabone rwa rukundo umwana akwiriye kubona. Mbwira abadukurikiye ko mufite icyo mushaka kutwunganira cyangwa kutubaza mwatwandikira ku mbuga za interineti zikurikira. Reka mbashimire naho ubutaha.